بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. وبعد كوزوني شيمغي بجهرين ويتيكا مهرون ميجي شابساكاري كنهو ياتو محمد ndetse nabakurikiye umurongo yatugejejeho wa Islam kugera ku munsi w'imiruka n'abandi babanye nawe bavandimwe ba Islam banyarwanda, nagira ngo mfate uyu mwanya mbabwire ibyiza by'iyi minsi turimo. Iyi minsi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Dhulhijja akaba ari ukwezi kwa 12 gusoza umwaka wa Kiislamu wa Hijri 1443. Tukaba rero ubu ngubu turi mu minsi y'agaciro, kandi ni iminsi mitagatifu kuko ari iminsi intumwa y'Imana Muhammad yahaye agaciro cyane cyane iyi minsi 10 ya mbere kuri abandi bayisibye, ariko n'abatarashoboye kuyisiba bakaba bashoboye gusiba uyu munsi wa gatanu ari umunsi wa Arafa. Ni igikorwa cy'ingenzi kandi kinyamibwa Allah azabahembera ku munsi w'imperuka. Nkaba ngira ngo mfate uyu mwanya nifurize abayisilamu bose muri rusange ndetse n'abanyarwanda muri rusange kuzagira umunsi mukuru mwiza w'igitambo, wiraidi igitambo uzaba ejo kuwa gatandatu. Akaba ari umunsi mu by'ukuri tuzirikana ibikorwa ndetse n'umugenzo wakozwe n'umukurambere wacu Abrahamu, ubwo Imana yamutegekaga gutamba umwana we hanyuma iza kumushumbusha intama nk'uko byahishwe mu bitabo bitandukanye muri Injili ndetse na Qur'an. Ariko ikiba kigamijwe cyane ni ukureba ndetse no gutoza abantu kubaha ndetse no kubahiriza amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kuko amategeko y'Imana kuyubahiriza bigirira akamaro nyiri kuyubahiriza ndetse bikamuzamura no mu rwego no mu ntera. Kuba rero Abrahamu Imana yaramusabye ko yatamba umwana we ariko ikamushumbusha itungo ryiza, natwe nyuma yaho bikaba umugenzo wakomeje gushyirwa mu bikorwa n'intumwa yacu Muhammad, ndetse ategekana hamagarira abayoboke b'idini ya Islamu kuzageza ku munsi w'imperuka ko bagomba kwizihiza ndetse no gutanga ibitambo kuri uyu munsi w'igitambo. Ni ngombwa rero ko abantu bagomba gutanga ibitambo kuri babandi bafite ubushobozi hanyuma bagasangira n'abandi muri rusange mu rwego rwo kugira ngo abantu basabane, kuko gusabana nabyo birakenewe muri uru ruhando ndetse no muri iyi nzira y'iyobokamana. Niyo mpamvu rero mfasho uyu mwanya ngira ngo nibutse abayisilamu ko ejo bazarangwa n'urukundo ndetse n'ubwuzu no gusabana na bagenzi babo kuri uyu munsi mutagatifu w'igitambo, umunsi tuba twibuka tukanazirikana igikorwa cyakozwe n'umukurambere wacu Abrahamu, kandi kikaba ari igikorwa cyanimakajwe ndetse gishyigikirwa n'intumwa yacu Muhammad, amahoro n'imigisha bisakareho, bikaba byaragiye biruhererekane ndetse bikazakomeza kuba uruhererekane kugera ku munsi w'imperuka. Ni n'umwanya mwiza wo kwifuriza abantu bose by'umwihariko abayisilamu kuzagira umwaka mushya muhire, kubera ko abayisilamu umwaka wacu mushya muhire uri ku musozo, kuko turi mu mwaka w'1443, ubwo byumvikane neza ko turi hafi kugera ku musozo twinjira mu 1444. Ubwo rero nagira ngo mbibutse ko kugandukira Imana ndetse no gukora ibikorwa byiza byigandukira Imana bitagira igihe, ahubwo ni ibihoraho umuntu ahora arangwa nabyo nk'uko Imana yabidutegetse ndetse inabitubwira muri Qur'an, aho yagize iti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ntabwo twaremye abantu ndetse n'ibindi biremwa nk'amajini usiye ko twabiremye kugira ngo bigandukire Imana, kugira ngo byubahirize ndetse biramye Uwiteka binamugaragire. Izo nizo nshingano dufite nkaba numva nabashimira, ngira nti kullu am wa antum bil khair.